muraho neza nanone ndabashimiye cyane abadahwema kugaragaza ko video tubakorera zibagirira kamaro uyu munsi tujya ngo twifuze kwigana kuri modele ya ICDR yitwa online collaboration so ndifuza ko rero iyi modele tuyicamo ibice bitatu kugira ngo tuze kuyikavaringa yose bigende neza so turategura lesson 1 lesson 2 lesson 3 kwihuse cyane iyi modele turabutuntu twingenzi iyi modele ya online collaboration nyuma yuko uyirangiza ese izakumarira iki cyangwa se uraza kuba wamenyamo iki so is the objectives the first one understand the key concept relating online collaboration so uraza kumvamo icyo twita ama concept twifashisha muri online collaboration so urebe ijambo twita cloud computing ese cloud computing ni biki cloud computing tunayisobanuye tukiri hano nuvuga ngo iyo ushobora kubika dokima zawe kuri murandasi ugategura content kuri murandasi hanyuma so noneho iyo ushobora kubika dokima zawe kuri murandasi ugahereza abantu bagakora collaboration cyangwa se bakandika kuri iyo dokima bakagwa comment so tuvuga kuri wabitse ibintu kuri online cyangwa se kwita cloud computing so tugira ubwoko bubiri kwita drive na one drive drive niyo muri google hanyuma one drive niyo muri microsoft okay so step 2 cyangwa se as objective to set up uzabuze icyo kwita set up accounts hari ama set up ufungura mu account ukabikora biri online urugero nk'iyo twita Kahoot Quizlet okay YouTube aho se nawe ushobora gukora collaboration na bagenzi bawe use online storage and web based productivity applications to collaborate so iyo twita web based productivity application no kuvuga ngo ni ama application akorera kuri murandasi urabona nka Facebook ufite kugenda ugafungura ama account ukajya wohereza ibintu utiri udownloadinga Facebook ngira ngo nta urakubwira ko yadownloadinze Facebook kuri computer ahubwo Facebook ayisanga kuri online Google ayisanga kuri online agakora ibyo akora ariko iri kuri murandasi cyangwa siri iri kuri internet izo zose application tuzita web based productivity application which help you to collaborate with your friends So and also the fourth one, online or how to use online and mobile calendars. So you will be able to manage calendars and also plan activities. Before giving, nukuvuga ngo uzaba ushobora kuba wajya kuri kalenda ugakoramo event ukayiplaninga hanyuma event ikazaba kugera runaka bakwibukije cyangwa se habaye icyo twita notification igaragaza igihe iyo event yawe izabera collaborate and interact using social networks you know like social medias okay schedule and host online meeting uzahora ufite ubushobozi bwo kuba wategura event cyangwa se meeting ukanayihostinga cyangwa se kwari wiyobora okay tuzabereye icyo twita Google Meet uzito tuzifashisha Google Meet tugategura inama ukabasha kuba wayihostinga cyangwa se ukayiyobora understand the mobile technologies concept and the features of emailing ushobora kuba uzamenya koherezanya ubutumwa n'ama application uzifashisha ngo uhereze ubutumwa na bagenzi bawe ukugiye twita synchronize means no guhuza ibyo wakoreye muri device imwe ukabihuza n'iyindi tuvuge niba kuri computer babize neza ko niba ubitse ikintu kuri storage hanyuma ufite ufatana telefone ugasanga ikintu cyagezeyo kandi atari wakoresheje ibyo rero tubyita synchronize no guhuza device ebyiri cyangwa eshatu that is called synchronize okay guhuza ibintu biri offline ukabishyira online nabyo tubyita synchronize what are the benefits of these modules uzunguka niki benefits of these modules twazibonye hejuru icyo uzabonamo ariko nanone uzabona international certificate okay nayo ni ingenzi ni nayo ituma nyine ugira morale yo kwiga iyi modile
key characteristics of online collaboration tools. Hara application cyangwa se amatools azagufasha cyo twita multiple users. Ibiranga nyine online collaborations ni ibiki biranga umuntu uri kuganira online. So ikintu cyambi tugita multiple users. Multiple users yufunguye document online ufite kuyandikaho nundi muntu akayandikaho uri Nyagatare uri Nyamagabe akayandikaho uri muri America akayandikaho at the same time, that is accessing your document at the same time muri benshi mugahurira kuri document. Ikindi kiranga online collaboration real time. Real time ni kuvuga ngo you edit and update immediately. Kuko ufite connection ibyo ukoze byose bita bikora icyo twita edit and updates at the real time. Okay, hano another one, saving time. Akandi kamaro kabyo biranga online collaboration bi saving igihe. Okay, global research. Global research, because if you have an internet you can search your document anywhere at any time. Another one, accessibility. Okay, concurrent accessibility, multiple users access allows the fast editing, decision making. Oh yes, accessibility ni kuvuga ngo muri benshi icyarimwe mufata umwanzuro icyarimwe kuri dokima imwe. Okay, so bino bikora bite rero? Reka mbahe urugero ikiza cya online collaboration. Reka mbahe example. Uramutse ugiye kuri email, katujye kuri email twihute. Let me first of all you put the internet. Okay, so urabona ko nari nyine internet ariko ntabwo wakora collaboration online udafite internet. That's why you need the internet. So you open the browser. Iyo tuvuze browser ni iyi ngiyi igaragara hano cyangwa se iyi, zose tuzita browser. Okay, you write here gmail.com. Okay, and you may use this one which is current visible. Okay, so online collaboration harazamo na ma Gmail. Yego, reka turebe nimeze gusobanura byuko abantu benshi bayikoresha icyarimwe bigakora updation at the same time cyangwa se bigasaving igihe and accessible anywhere. Katureba ha niba ngiye hano muri 9 dots. Okay, wait for a while. Nkaza nkamanuka nkajya mu cyo twita for example docs. Docs ni sheet cyangwa se ni Microsoft Word iri online. Aho ngewe nandikaho na ukandikaho nuri muri America kandikaho ku buryo abantu bose accessing document at the same time. Okay, ja hano kuri black. Okay, urabona ko haje dokima. Iyi dokima nayandikaho nanashyiraho table. So ariko kuyandikaho birasaba ko ufite iki internet, birumvikana. Okay, twandikeho good morning my friends. My friends. Okay, are you okay? Then you put question mark. See, so aha iyi dokima nayishyiyinga mwese mukandikaho uko mubishaka mwamuri abantu ijana mwese mwandikaho. So urumva nanditse hano ngo share hanyuma nka sharinga.
Okay, that is my name of this document, that is good morning. So ngakora share na sharing abantu basaga igihumbi cyangwa se ibihumbi runaka nkabashyiraho email hano. Abo bantu bose bakiriye document bashobora kwandikaho bikemera. So ari kugira ngo bandikeho ndaza hano mbafungurire mbabwire nti hano handitse link, got it, mindure action mvuge ni uwo ariwe wese yakwandikaho. Hano hari view, ndahindura access nandikeho ngo edit. Niba nshyizeho edit uwo ariwe wese ubonye link yakwandikaho bikemera. Yego, birumvikana ko abantu benshi bayikoreraho bagasevinga igihe bagafata n'umwanzuro nkuko hano babitubwiraga. Saving time and accessible anywhere, real time, okay, global search, additional and update, here updating icyarimwe. Okay, so reduce travel expenses, bigabanya amafaranga. Ntabwo uri gutega ngo ugiye gufatanya n'umuntu I Kigali mwandike kuri document, ahubwo mwese muyandikiraho aho muri. Umva ko bisavinga n'amafaranga. Easy communication, bituma mu communicating mu buryo bworoshye. Enhancing film teamwork, bituma nyine urukundo hagati yanyu rubaho mukorera muri groupe. Global accessibility, you can access it anywhere. Okay, that is the key points or characteristics for online collaboration. Sibyo? Let's see also. So we have some risks. Dufite ariko n'izindi ngorane za online collaboration. Urumva bino bintu nandikaga hano, niba mbisevinze iwabandi, mbisevinze kuri Google cyangwa se kuri Microsoft, ariko si igihe cyose nzabikenera nzayibona. Reka turebe. Service interruption ni nsanga Google yagize ikibazo, content zanjye nabitse kuri Drive ntabwo nzazibona. Niyo risk ya mbere. None nubwo ari byiza ariko bifite na risk. So unauthorized access to share, okay, oi, unauthorized access to share files. Hari abantu ushobora kwibeshya no saving document zawe neza ngo ushyireho password, ugasanga hari abantu. Turebe none icyo twita cloud computing. Ntacyo babwiye ko ari ukubika document zawe hehe kuri murandasi. Ndumva hari tutanabitindaho. Sibyo? Ufite kwifashisha telefone cyangwa se ugakoresha computer. Bivuga iki? Urajya muri Gmail yawe, nurangiza kubika document ukanara mu dumu twawe 9, uza ahantu handitse Drive, umanuke hano, manuke hasi, ngira ijambo bita Drive, urikandeho, hanyuma rifunguke, ugende wa uploading document uzibike kuri Drive. Urabukozwe twita cloud computing. Go. So wait. So urabona tugezeyo. Urabona imwe twanditseho ngo good morning my friends, yamaze kugeramo. Okay? So hari n'izindi twita data gathering, urabona zamaze kugeramo. Uribona? Nizo twakoyeho kera. Ufite rero nayo kuzuka bikamo. Uranyura he? Urazo kandi hano handitse new. Sibyo? Kande new. So barakubaza niba ushaka kubikamo folder. Sibyo? New folder. So niba utabishaka, ushaka kubisa gutya, ufite kuza ugakanda Drive. Okay, ugakanda mu ijambo upload. Twagiye. So ugikanda hariya muri plus, haraza ngo urashaka kwifuza kwa uploadinga kwa uploadinga file imwe cyangwa ni folder. Niba ari file uraza muri aha, hanyuma uzuhitemo akadokima ukakandeho, uhita ukora okay cyangwa se open. Urabona ko dokima yatangiye gukora upload, bivuze ngo nimara kugera hano irayimaze kuba uploaded. Biringi yahageze, upload complete. Okay,
urabona ngiyi yahisigera hano bayibona niyo yingiyi so ukabona ko ufite rero giga 15 urumva ko even storage iri limited nayo n'indi ngorane ntabwo wabikaho ibikeneye byose urumva giga 15 zuzuye umaze kuba limited for storage so nguko rero kushobora kubika ibintu byo twita cloud computing kadukomeze hagataho kugira ngo kwari twita cloud computing urakenera laptop cyangwa se ukenere desktop cyangwa se ukenere smartphone nanone ukenere iki internet urakenere iyi oru ukenere iyi cyangwa se ukenere iyi ariko na internet kugira ngo iyi cloud computing yemere sibyo kugira ngo birumvikana kadukomeze kugira ngo hano birasobanutse noneho cloud computing facilitates online or mobile collaboration in two ways provide storage to share documents or files has a range of online application tools okay so akona akamaro reka dukomeza ahubwo gatoya risk on cloud computing okay none tugiye kureba ese ni izihe ngorane zo kubika aho ngaho hari ama risk na ibyiza byabyo twayibonye ko byapudetinga turi ama risk biri dependent nituvuga ngo biri dependent urabona bidepanda kuri banyirabyo aha no kuvuga ngo nyine mu gihe uzasanga network zanze ntabwo uzabona document kuko bidepanda kuri nyine kuri banyiri ba Google data protection and control okay kaho twayibonye ko hari abajura bashobora kubyitira bakabigira umutungo wabo okay so hano hari examples cyangwa se hari ibibazo which of the following is not the key characteristic of online collaboration tool ni iki muri kimwe cyita kitabarizwa muri online collaboration tool twayibonye global search twayibonye iyirimo iyi nayo irimo concurrent access single user real time twayibonye irimo iyi single user ntabwo irimo ntabwo umuntu umwe ari wikoreraho abantu bayikoreraho ari many cyangwa se ari benshi question 2 two of the benefits of using online collaborative tools are reduced and urahitamo utuntu tubiri hano bashyiramo iki ubonye iyihe ese biri cost and global bisaba amafaranga menshi ese time and a single singo no muntu sekiwa cyangwa security and multiple iki nicyo cyubwenge ni gisuzo cyukuri this is not cost and local not local it's globally do you remember question 3 which of the following is an example of using online collaboration tool nothing down okay noting down meeting minutes ushobora kwandika tuvuge muri video conference wakoresheje any application ufite kwandika agasamari ubwo iyi ngiyi irimo example of using online collaboration tool another one taking photos during a company event yego hari event wafataga photo bikemera ukoresheje telefone sending a meeting invites to project team members using calendar yes iyi nayo irimo recording a scale training using a video camera wana recording rwose bikemera so ubwo ni all above sibyo so let's us number 4 protect ownership of copyrights trademarks and parents this statement describe the importance of data protection acts intellectual property rights
cyber bullying, internet protocols. So ibi ntago twayibonye hejuru ariko ufite kunyuzamo amaso data protection acts no kubika gushyiraho password ku mutungo wawe intellectual property rights no mutungo w'ubwenge tuvuga umuntu yahimbye indirimbo na ukongera ugashaka kwisubiramo kandi utamubajije cyangwa se ugashaka kuyiba ukayigira yawe ibintu byita umutungo w'ubwenge sibyo nituvuga cyberbullying no kwiba identity y'umuntu uvuga ngo hari igihe bajya kohereza ubutumwa kuri WhatsApp ugasanga umuntu ntabwo azi umwandikiye akiha gufungura link icyo gihe hari igihe bahita bakwiba WhatsApp yawe ngira ngo abantu mujya mwumva ko bibwe WhatsApp abazi ibyo bakazifashisha mu kwiba amafaranga so ibyo byo bakoze n'icyo twita cyberbullying so internet protocols yango murazumva ne buriya buryo usacinga ibintu banyirayo rero aba ni ba protocols for internet so none aho nyuma yo kumva no magambo ushobora kusubiza iyi interuro irajyana n'iki copyrights no kugira umutungo wawe hagira umuntu wo gutwara ugakoje kwita copyrights ukadeklara ko bakwibye okay so ikijyanye nacyo rero ni iki ngiki iki intellectual property rights nicyo twita copyrights sibyo ntabwo ari internet protocol ntabwo ari cyberbullying ntabwo ari data protection acts ahubwo no kurinda umutungo w'umuntu intellectual property rights okay so number 5 can you read this one so ushobora no gusoma ukumva ni iki gisozo cy'ukuri kirimo has a risk of associated with the cloud computing enhanced mobility no kuvuga ngo byoroshya mobility nuvuga ngo hariho hose wabya accessinga automatic update ushobora guhita byi updatinga directory scalability kohereza bike bike loss of privacy iyo twabonye nayo ko iyi ni ya nyuma niyo iri muri example cyangwa se muri risk za cloud computing sometimes ntabwo umutekano uba wizewe so iri somero rya kabiri tuzaruza rya gatatu tuyakorera umunsi umwe how to prepare online collaboration tuzari kutegura inama tujye muri kalenda dutegure event tuyihereze umuntu dukansoringe event so ibiro tuzabona mu isomo rizakurikiraho ndabashimiye cyane muhanahane iri somo kugira ngo hatagira umuntu utsindwa ikizamini cya ICDL online collaboration so ciao ciao insinzi kuri mwese kandi mukomeze kugira ibihe byiza